Ahubwo ibyo ngibyo by'ibitega, hari ababitega, hari n'ababitegura. Turumvikana? Aha. Hari ababitega n'ababitegura, nk'uko umurozi bavuga ngo uriya araroga, uriya ararogora. Ndetse ni nk'aho ngaho, uriya araroga, uriya akarogora bityo. Ibyo by'ibitega rero, ngewe uburyo nkoresha nakubwiye ko ari ubw'abakurambere, ntabwo ari ibihanurano nk'abariya bajya kubivana hirya no hino. Ni kavukire y'ibisekuru, ntabwo rero ari biriya bajya guhamuza ngo ndashaka kugira ngo nzajye mbona umukiriro n'iki. Ngewe ni kavukire, ni ibya kamere. Ariko hari n'ibyerekeye ibibazo by'abakurambere, nabyo hari igihe nabyo mbivura mu babirwaye. Hari ibintu bya kera by'imiterekero byabagaho bigatera abantu, ubwo rero bakaza no kumpanuzaho, nkabibahanurira nk'umuntu mukuru.